Nago nabyemera jangwa umaze igihe urwaye kabisa biragaraga jangwa urwaye iki arirwaye pyramide ariko yafashwa avuga ko imwe muri stade nziza muri Afrika ejo bundi rero tuzongera kuyusura birenze uko twari gukura azamu kandi umufana ni mu kimwe cumi na kabiri ndabyizeye ko nta kidashoboka kubera ko ibihumbi bibiri bamwirukana cumi na kabiri kabiri ikipe ya kiporoporo muri Zambia ntabwo kinyari ifite bafite amazina ariko icyo gihe bashoboye gutwara igikombe cya Afurika Cote d'Ivoire yari ifite ba Drogba na ba Yaya Touré ndabyizeye rero ejo bundi tuzatsinda kandi piramide zavamo Mamadusi azafatanya n'abandi kubera yuko nta mukinnyi ushobora kwifasha gusa ndabyizeye APR FC ubu ngubu ifite abana bato ni ikipe ifite ambisiyo kandi imaze ku navuga ko ifite icyerekezo cy'umupira ku rwego mpuzamahanga tubwire kuri uyu muhungu wawe Mamadusi navuze yuko azafatanya n'abandi kuko nta mukinnyi ujya wifasha ariko by'umwihariko by'umwihariko namusabye gutanga ibyo ashoboye kugira ngo icyo yaje gukora kigaragare kubera yuko aka ni akazi kandi akazi kaba keza iyo gakoze neza koni ntarengwa y'umurashe ndakwemera we ishoti tivinguri ya mbere ishoti tivinge ndakwemera aperi bafana barakwemera ishoti tivi turagukunda cyane icyo ngukunda cya mbere na mbere amakuru yawe uratangira ku gihe kandi icyo ngukunda na stade n'imwe uba utariho ureba mace zose z'amakipe yose yaba ari ayo hanze yaba ari mu Rwanda murakoze cyane badukunde kandi ni ukuko imana ishoti tivi ndabakunda cyane b'intwari y'umurasho mategura amace ya pyramide yo mu isi bose bameze neza bose abari baragiye muri ekipe nasiyonali baraje yaba abari bari muzo mu bihugu byabo hanze abo mu Mavubi bose bameze neza nta n'umwe ubura so guys muzaze kwa gatandatu saa sita stade zabifunguye muze dushyigikire ekipe ya APR FC twuzure stade umwarabu tumuhatike induru tumushyireho pressure ya atari ibindi imana izabikora kandi bizagenda neza I wish you all the best. See the guys, man. See the cards. Oh, yes, my people. Mumeze mute ndabakunda cyane ni mwarimu T-Stash basuhuza nyita mwarimu Stash I love you guys so ni umukino ukomeye cyane ekipe ya APR na ekipe ya pyramide ejo izakora imyitozo ariko APR irayirangije nari mari baragiye ndabanje ndabareka ngo mbanze nanjye mite nimurikanye reka nisige mu nsigirize ubwo rero ndabemera sana match muzayirebera ku ishoti TV ibintu biraryoshye cyane nanjye ndaryoshye ndabakunda cyane suwane navuga ko imwe muri stade nziza muri Afurika ejo bundi rero tuzongera kuyuzuza birenze uko twayuzuye kuri azamu kandi umufana ni umukinnyi wa cumi na kabiri ndabyizeye ko
nta kidashoboka kubera ko mu 2000 niba mwibukana 12 ikipe ya Kiporoporo muri Zambia ntabwo kinyari ifite bafite amazina ariko icyo giye bashobora gutwara igikombe cya Afrika Cote d'Ivoire yari ifite ba Drogba na ba Yaya Touré ndabyizeye rero ejo bundi tuzatsinda kandi pyramide zavamo icyo yaje gukora kigaragare kubera yuko akanakazi kandi akazi kakaze yo gakoze neza asante katangiza umupira sone hegeje kike hey wiye hariya paverinzira nda Nigeria Crema! Puffin Sira, Mom! Azamu naragiye nyirebera mwibase mu mazi ndeba zamukunda cyangwa gaje kwita bibiri cyaje uhamagara gapyamide zirawo nako narihamagaye byumva oya warayihamagaye narayihamagaye ranyita batekana muri video abantu bakunze cyane general yihamagaye ranyita rero yahageze yahageze nayumvise ndonje ndayibwiye ngo pyramide cyara siruno ndakubwiye ngo ndagukubita ibitego bitatu uravana mu Rwanda muri no stade Kagame yanyubakiye yubakiye abanyarwanda ndagukubita bitatu ninge ari wanyu ndagukuramo ku kiyo cy'ibitego bitanu kuri bibiri nyagasana ibyo bintu uko bikomeye je ndabimubwiye ndabitangaje nk'intore y'umurashi jewe ndabitangaje pyramide ndayikubita ibitego bitatu hano mu Rwanda ninge ari wabo nikubita ibitego bibiri bibiri nikuremo kukeniranye cy'ibitego bitanu urumva so wana muga suwana azatsinda igitego suwana azatsinda igitego azava muri defense atsinda igitego azagishira mamadu mamadu jibura mamadu ndi wayandikiye bibiri mamadu yandikiye bibiri noneho paverinzira ndamwizeye mwizamu Paverinzira rwose ndamwizeye after time match izabirangiye nsinda ibitego bibiri after time full time tatu okay nicyo wabwira abafana batababonye umwanya ko zano kuri stade nyine ka ni kimwe mu barushije ubu ngo tuvugane abafana batabashe kuza kure myitozo ya nyuma ndabararitse ndonje ndabararitse bazaze ku iteke 14 ni kwa gatandatu urumva baze barebe kipe yabo kipe yakoze myitozo myiza turababonye kandi ibyo bashoboye bazabitwereka nkuko batwereka ku kipe ya zamu murakoze cyane asante sana